radiyo umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 11 z'ukwezi kwa gatanu mwaka ni 2021. Tukaba twinjiye mu studio za radiyo umwe tuje guhita tumanuka tugera mu karere k'ibiyaga bigari, aho turabona uko ibintu bihagaze, haba ziriya ntambara za Paul Kagame tuno turahubwa mu Rwanda, turebe uko umutekano uhagaze Burundi, twambuke tujye muri Congo turebe uko izi ntambara zimeze nyuma yaho Sadek yarangije gutangaza ko bagiye gukora intambara yo kwigizayo RDF na M23, cyane cyane ko tubizi ko hagati aho ngaho rwose Amerika ikomejemo intambara nayo diplomatike mu Rwanda, aho Amerika ikomeje kubwira u Rwanda ati nutava muri Congo ibizakurikiraho uzabajye wifashe. Ibi kandi ntibikomeye kugenda tureba, cyane cyane ko tumubona ko yaba FARDC irimo kugenda irushaho kugura ibikoresho bikomeye cyane. Tukaba twumvishije ko rwose leta ya Congo igiye kudeburokura amafaranga agera kuri miliyoni 500 z'amadolari y'Amerika mu gutumiza indege za drone kugira ngo bazarusheho kurwana intambara yo mu kirere cyane. Ibi byose bigaragara ko mu by'ukuri kandi koko nk'uko twavuze tubibabwira, iyo umuntu akurusha mu kirere intambara aba yagutsinze. Umuntu bita Paul Kagame akaba yari yiringiye ko azarwana intambara yo ku butaka, aho aba afite abana ba rubanda bajya muri songa mbere abapfa bagapfa bafata agasozo apfushije igihumbi we nta kintu biba bimutwaye. Ibi bikaba byaraje gutera ikibazo gikomeye cyane, aho ubona ko Kongo yo noneho igiye kwimura urugamba mu kirere, aho ngeru inyuma y'ibikoresho byari byaraguzwe bagiye kongeramo noneho na madrone n'izindi ndege zigera ku bihumbi ku madolari y'Amanyamerika miliyoni ngo 500. Kabwira ko Kongo irimo iriyubaka, ibyo mbabwira ko Kongo itarimo kugura ibitwaro byo kuzarwanisha n'u Rwanda gusa, ahubwo bigaragara ko Kongo irimo gushaka kuba super power mu karere, kuko dukurikije ukuntu irimo kugenda yiyubaka n'ibikoresho bikomeye. Iyi ntambara Paul Kagame na RDF yo sinzi niba bazashobora kuresista. Ibyo byose turimo turabireba kandi na Sadek na Nika yaravuze ati tugiye gukosora bariya bahungu ba Paul Kagame ku buryo batazongera gutekereza guteza intambara mu karere. Hagati aho twakomeje kureba ko i Burundi umutekano ukomeje kugenda uba mukeya, aho amagerenade akomeza kugenda aterwa ahantu hatandukanye, ariko ibyo byose bikaba biri muri za gahunda za Kigali, aho Kigali ishaka kugira ngo itere desordre cyangwa iteze umutekano muke mu Burundi, noneho barebe ko ziriya ngabo ubundi guheje muri Congo zagabanya ubukana, kubera ko mu by'ukuri ingabo z'Abarundi muri Congo zakomye mu nkokora imigambi cyangwa proje za Paul Kagame, cyane cyane ko bigenda bigaragara Abarundi bitwaye ku neza mu karere k'imirwano hariya muri za Masisi. Kubona ko umuntu wita Paul Kagame mu by'ukuri ari mu ntambara ashaka kugira ngo arebe ko yazasiga asenya akarere, ariko ibi byose ukabona ko kuva Sadeka we yatangarije ko bagiye kurasa umuntu bita RDF ndetse na M23, iyo bikaba bikomeje kugenda bihindura isura, nubwo mukomeza kumva ko bariya bagabo ba Kigali bo bari muri za propaganda ndende cyane, aho birirwa bavuza induru ngo M23 yafashe Rubaya, ngo yageze n'aha, ngo yageze Ngungu, ngo yageze hehe. Ariko dukurikirane biri ku rugamba nimo kuhabera, ngo bakubwirimo bitegurirwa bariya bagabo bagira ubwoba, nta nubwo wavuga uti uretse kwiyahura nta kindi RDF mu by'ukuri izagiraho hariya hantu, kuko urebye FARDC igipimo irimo kugenda igeraho, ukareba uburyo Sadeke na arimo kugenda yiyaruma ku buryo buteye ubwoba, kugeza n'aho African Union yabongereye ibikoresho. Ibi byose bigenda bigaragaza ko iyi ntambara Paul Kagame yishoyemo agomba kuzayitsindirwamo, kandi ibi byose twavuga ngo nareba nabi azaba iryo herezo ry'ubutegetsi bwiwe, kubera ko tuvuga ngo nibatsindwa muri Kongo bizagenda gute, kandi ko birimo bigaragara ko arimo gutsindwa, kubera ko intambara uko turimo tubireba tukareba ku munzani tugashyira ku gipimo cy'imbaraga, urabona ko Kongo imaze kugera ku yindi nivo. Urumva abantu nyuma ya bya bikoresho byose byaguzwe bagiye kongeramo indege za miliyoni 500, urumva ko mu by'ukuri Mansi Fati azashyira ziriya ndege zigiye gutumizwa, ya madrone agiye gutumizwa zikamanuka mu karere k'imirwano, nkeka ko nta mutamiro uzaba urimo. Ibi byose turimo tubireba, ariko Paul Kagame akaba arimo gushaka kugira ngo arebe ko yateza desordre, yateza ikibazo akarere, ariko ibi bikaba twe tugenda tuyibona mu by'ukuri. Intambara arangije kubitsindwa, ibyo barimo byose ni ugucunga amarima
birigaragara cyane rwose ko intambara umuntu bita Paul Kagame uretse kwiyahura no kwicisha abana ba rubanda no kuzadusigira nkatwe abanyarwanda imivumo cyane cyane ko izi ntambara zizagira ingaruka ku banyarwanda kubera yuko uko bivugwa abanyarwanda nyarwandakazi natangiye kumva ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Congo umuvugizi wa guverinoma batangiye gutabaza ko bavumbuye umugambi wa RDF na M23 yo kwica abahutu yo kuzakora jenoside y'abahutu muri Congo. Ibi bintu icyo bishatse kuvuga ni uko utu duce twose RDF M23 bafite majoriti y'abahatuye ni abahutu. Ayo makuru aho barimo kuyavana byayo byose ni ibintu bigaragara kose ubwa mbere byabibaye byarabaye turabizi hariya. Ibi bintu ukaba i Kigali bakomeje bakaba bagumye kugenda bagenda babitesha agaciro ngo ni ukubeshya no kugira gute, ariko muri ikigaragara cyo ni uko Congo kubera n'ubufatanye ifitanye na Amerika mu bijyanye n'ubutasi amakuru bagenda bayabonera igihe izo gahunda bigaragara ko zihari, kandi koko umunsi RDF izatangira gutsindwa turabizi kizakora muri buriya buce butuyemo abahutu benshi cyane batarashoboye guhunga. Ibyo turimo turabireba ko ariko bizagenda rwose byo ntabwo bizahinduka. Ibi rero bikaba byaje guteza igihunga bariya bagabo ba Kigali aho twabonye amakuru avuga ngo barabeshyira u Rwanda ngo ntabwo RDF ngo yakora jenoside, ariko turabizi ko ibi byose batangiye guteguza nkeka ko kubera bazi ko RDF ubwo izaba irimo itsindwa izari itangira kwihimura kuri bariya bahutu bahariya muri Congo. Urabizi ko ziriya za Rutshuru zose za Jomba hariya za Bunagana hari za Masisi majorite y'abantu batuye ni abahutu, bigaragara ko bashobora kuzicwa ukurikije iyi ntabaza ya minisitiri Rutundura nk'uko yabivuze byose. Ariko ukabona ko batangiye kugira ngo komunote interinasiyonali ibe ijye kubarerite ejo n'ejo bundi RDF 23 nibatangira gutsindwa batangira kwica abaturage bazabe barabibwiwe, kandi koko ibi ni ibintu bigenda byigaragaza cyane. Urako bintu bya diplomasi bigiye bikomeye cyane aho ubona ko bari abagabo ba Kigali babangamiwe n'iyi ntambara barimo bishuye mu ntambara rikabwira ngo batahe baranga Ethiopia na Benin ngo batahe baranga ngo bazarwana mpaka ku wanyuma, ukabona ko iyi ntambara rwose igenda ibananira kandi abana ba Rwanda barimo kugumya kugenda bapfa bapfira muri ziriya ntambara. Aho intambara turimo kugenda dukurikirana cyane banyarwanda nyarwandakazi radiyo umwe twaba dukomeje kugenda turi ku mirongo y'urugamba dukurikirana uko ibintu bimeze, hari ibyo tuba tudashobora kubabwira bitaraba, ariko mu by'ukuri tuba tuzi ibirimo bipangwa n'ibimeze gute. Ahantu usanga bavuga ngo ese mama ngo ubura ngo biragenda gute ngo fari dese ngo yure ni ngo ibiki byose abanyamerika, ariko nabamenyesha ko uko ibintu faci abyifuza niko birimo kugenda. Intambara uko irimo kugenda rwose ni nk'uko fadesi ndetse na Sadek uko babipanga niko birimo kugenda. Abari bikanze ngo ruba yanga ibiki n'ibiki ntabwo tuzabuza abagabo kurota bashobora kudeboruda bagagenda bagafata ahantu, ariko iyo batangiye kubakubitwa bagahungira mu kandi gasozi abantu kuvuga ngo bafashe agasozi ariko bakagiye bagahungiyeho. Ibi byose ni mugomba kugenda mumenya ko ari beri strategi zabo imwe na imwe bakubitwa kuri kano gasozi barangije gupanga ko bazahungiraho mwakumva bahageze mukagira ngo bahafashe, ariko ibi byose niyo kubwira ngo twebwe intambara turimo turazikurikira kandi intambara mu by'ukuri nibwo yajya gutangira. Ibi byose nta mwe mwabona umunsi muzabona ikirere cyuzuyemo indege cyuzuyemo za drone, umunsi muzabona iriya axe rucu uburyo no kugenda bakubita abantu bakurikiranye urugamba rw'ejo ku wa gatanu mwabonye ko za rucuro hariya abakoronera b'amajoro ba M23 RDF bakubiswe cyane benshi bapfuyemo. Intambara zirimo ziragenda ziza nubwo ubona ko Kigali yo yahisemo gushyira amafaranga muri media aho za cano nyinshi zo mu Rwanda zirimo kogeza ngo M23 RDF noneho ngo bimeze neza bigeze gutakwa twiga turimo kubikurikirana umunsi ku wa gatanu ejo hashize rwose hariya axe Kanyabayonga Rucuro Kiwanja barakubiswe bihagije kandi FARDC na SADC barimo baragenda bakora barwana intambara iri strategike kandi objectif amwe bagenda babigeraho. Wari bari muri Masisi no kubona ko ariko ibintu bimeze mu by'ukuri intambara urabona ko yaba FARDC yaba SADC yaba Wazalendo intambara bayifite mu ntoki kandi ikigaragara cyo
hari offensive terminale irimo itegurwa, nawe mumbaze ngo ni ryari. Icyo nzi cyo ni uko ukurikije ukuntu barimo kugenda bakubita frappe par frappe agasozi runaka, kubera ingufu babona zihari, nibwo barimo bagenda bahera ahantu hari ingufu nyinshi bakabanza bakahantu yantesa. Nta bintu byabaye za rucuru accelerator niko byari bimeze, bakubititse cyane harazamutse, naho niko urimo kugenda. Banyarwanda Nyarwandakazi, nabwe ngo babyumve, nta kintu rwose utazabaye kurira. Uru rugamba turora gukurikirana gatanu kuri gatanu, iyo byose rwa babeshya mu bifubagane, bafite ikibazo gikomeye cyane, kuko barimo babona ko byanze kunze intambara izasubira i Kigali nimba ibyo facemo gusaba Paul Kagame atabikurikiza. Kandi ibi bintu turimo kubireba, baca mwayibonye mu Bufaransa ati njyewe nzumvikana n'umuperezida uzasimbura Kagame. Abanyarwanda ni batazi kwisobanurira, tuzi kwisobanura ibyo twumvishijemo. Reba no mu Burundi naho nabona amagrenade arimo guterwa amanywa n'ijoro. Ni iki? Turabizi ko biri muri gahunda za Paul Kagame zo kudestabiliza Burundi, kugira ngo ingufu ubundi burimo gushyira muri Congo zibe zagabanyuka, nabo bitekerezeho. Ariko ibi byose Abarundi ntabwo nkeka ko batarimo kubona ibikurikira. Ibi byose ubona ko umuta Paul Kagame mu by'ukuri arimo gushakisha impamvu intambara yakwihuta, kugira ngo arebe ko noneho akarere kose yagashwanyaguza. Ariko ukabona ko akarere kamufitiye strategi bazamutwaramo kugeza igihe azamanikira amaboko, agapfukama, agasaba imbabazi akarere. Ibi kandi muzabibonesha amaso. Ngumye kubwira bariya abajenerali ba Kigali bacecetse, bariya abakoloneli bacecetse, bariya amajoro bacecetse, mbabwira ngo nibasurwa bazavuga. Bariya abadepite, bariya abasenateri bacecetse, buri munsi nkunda kubabwira ngo dufitanye urubanza. Paul Kagame na RDF, Paul Kagame na FPR, dufitanye urubanza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, iki ni igihe cyo kwitandukanya na Cyilingi Mashimwe. Banyarwanda, Banyarwandakazi, wongere tumye tubabwire muri diaspora baracecetse, bari aho ngaho, barimo barogeza mu Burundi ngo baguze imihoro kwica Abatutsi. Ariko ibyo turabizi, Burundi bateye ubwoba kubera ko urimo kubakubitira muri Congo. Kandi ibi byose tubabwire ngo twasabye bariya bagabo ba Kigali kuva muri iyi mikino bari barimo, ariko ubu ngo bigize abafize rudogere. None ndabona umuntu bita Faciro, diplomasi yamukinnyeho yarayitsinze. Umuntu bita Faci muri gere ekonomiki arimo aragenda rwose amukubita hasi, aho turimo tubona ko mu mifuka ya Kigali harimo kujegera. Ibi byose tukaba twaragiye tubibwira abantu ba Kigali ngo bagumye bongere ibyaha, ariko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nkaba narinje rwose mu gihe gitoya, ariko mbasezeranya ko radiyo umwe irimo kubakurikirana next step, step igiye gukurikiraho. Kandi gahunda ni ya yindi, ni yo gutsinsura agatsiko yo gutsinsura RDF M23 bakava muri iriya mikino turi kubaha ikintu gihe kirekire cyane, bashyira ubuzima bw'akarere mu kaga. Ariko ibi byose bikaba bigiye kuza bishyirweho iherezo, kubera ko ibiki tukwirengagiza, aho utabona ko ingoma ya Paul Kagame iri mu marembera. Abibwiraga ko ngo bamatse ibihugu bande bose, birumvikana ibyo bisambo bya imperialiste bafatanya, ya makompanyi bafatanya kwiba umutungo wa Afurika, bamaze kwica abaturage barabuze. Tuzabereka ko ukuri kugiye gutsinda, kandi revolisiyo muri Afurika irimiza, aho abantu nka Paul Kagame bashatse kwigira batipotipo mu kinyejana cya 21 batazatinda kubona ko bibeshye. Ariko tubwira ngo abari nyuma ya Paul Kagame ari rwamushirishinga ibyo bavuga ngo Abatutsi, Abatutsi, ahubwo umuntu ta Paul Kagame Abatutsi yabagize igicuruzwa, aho abanza kubashyira muri danger kugira ngo agere ku migambi yiwe politique et economique. Ibi ngibi ukaba ari ibintu by'ubugwari, aho ubona ko agomba kubanza kwicisha cyangwa gushyira mu kaga kuko yitwa ko ngo aharanira guhanirira. Ariko twese tubizi ni ikiraro yuririraho kugira ngo yigerere ku mari za Congo, yigerere ku bucuruzi n'ibyo bisambo by'abazungu ba imperialiste bafatanya kwiba imitungo ya Afurika. Banyagana, Banyarwandakazi, rero nkaba nababwira ngo iminsi iri imbere irakomeye, iminsi iri imbere idushiye byinshi. FARDC ibintu bimwe bategurira, SADC nimwe bitegura, nimutabona Paul Kagame yirutse muzangaye. Ariko iyo byose mu gihe bizaba, muzibuke ko Komanda Francois yabibabwiye. Murakoze rero, nkuko tujya tubibabwira ngo naho tuba turi mu makarito, naho tuba turi mu kazi kenshi cyane,
ariko nzababwira ngo urugamba tururimo, kandi uyu munsi wa none mbabwire ngo turi ku mirongo y'urugamba, kubera ko tubizi neza ko tuzakurikirana urugamba mpaka rurangire. Banyarwanda, Banyarwandakazi, radiyo ubumwe ibabereye ku rugamba. Ibi byose nta na kimwe kizabacika, kandi twagumya tubwira bose batarimo kumva ko igihe cyageze cyo kwishitura Killing Machine kuva inyuma ya Paul Kagame, twababwira ngo ntimuzatinda kubona ko mwibeshye, kubera ko amaherezo y'inzira ni mu nzu, kandi ubutegetsi bwa Paul Kagame burimo burerekera ku iherezo. Nk'ibisanzwe rero, mwe kumwe nanjye Francois mutuye mu ngukuruzi bwa radiyo ubumwe, turabakunda cyane. Mujye mwibuka gukora subscribe ndetse murayikinge ndetse musharinge, kandi mukibagirwe no gushyiraho za komantari kugira ngo turusheho kubategura ibiganiro byiza. Kandi tubabwire ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, abibwiraga ko ngo bita Paul Kagame ari ikimanuka, twababwira ngo iminsi ye ya nyuma irimo irasona. Twababwira abo bose bari inyuma yiwe ko bashatse inzira z'ikigendwa bave inyuma yiwe, ko nyuma y'ibi byose, nyuma y'izi ntambara, nyuma y'ubwicanyi, nyuma y'amagorwa Kagame ateje akarere, ashaka gushyira mu karere, bababwira ngo hazaba urubanza. Buri munsi nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose, Kagame na FPR, Kagame na RDF bafitanye urubanza. Murakoze, turabakunda.